Rwanda. Yego. Yego, Habima. Ngo iki? Wari umbwiye ngo iki ko ntari nkumvise neza? Nimba utumvise, byihorere, sinjya mvuga kabiri. Kubera iki utavuga kabiri? Eh? Niko? Halo? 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 Yareka kuntesha umutwe, nibere muri ambutiyaje. None se kuki utakwishyura mitiweli, wa mugabo we? Mituweli se ni agahato? None se mitiweli Nayo ntabwo uzi ko nayo nzatanga. Ntabwo uzi ko ari inshingano zawe nk'umuturage? Nayo nzatanga mituweli, nimba umbabaye uzayinangire. Kubera iki utazayitanga? Eh? Kubera iki utazayitanga? Kuko ntayo mfite. Ko Ayo ufite se ngungurize? Eh? Ayo ufite ngungurize, nzayakwishyura. None se ntabwo ushaka kuvuza umuryango wawe? Uzabihorere bapfe, ntarimbise mwashatse mukabyira n'irihari, nimbapfa nzabashyingura. None se ubwo urumva ibyo bintu usubiza koko bikwiriye umuntu w'umunyarwanda usobanutse nkawe? Cava muri ibyo ngibyo, ibyo byihora. Eh? Reka kuntesha umutwe. Ariko ubundi ukubajije uramuzi cyangwa ntawe uzi? Abakubajije urabazi cyangwa ugupfa gusubiza uko ushaka? Uwo ari we wese, nicyo mpfa nuko nta mafaranga mfite. Niko ni uko usubiza ubuyobozi bw'umurenge? Nibwashaka bari bw'intara. Eh? Eh. Imiterere ntabwo ari mizima, wa mugabo. Samanye mu byihoro, umuntu ahangayikiye muri iyi si, namwe murimo muraza mubaza amafaranga. Ubuze nimba nta mfite murajya, ubuze nanze kuyitanga nyafite. None se umwana wawe narwara ntabwo akeneye kwivuza? Narwara azapfe bamuhambe. Ubwo se sinakubwiye ko irindi mwaritanze se ari ubu? Eh, ubwo ni icyo uhisemo? Eh, nibyashaka bizapfe, nzabishyingura. Oya, uhisemo nabi, turabikubaza mu bundi buryo. Ntabwo ari byo rwose, ntabwo bikwiye. Aha. Blaze Rwanda.